shamwana navuka nibwo bwa mbere nabona ishano mu Rwanda kabisa nibwo bwa mbere nabonye president yashizeho dread ku mutwe dread ku mutwe president ahubwo gatende no gutanga no speech kuri televiziyo mu Rwanda president afite dread ku mutwe president uhis president wa motari binyamirambo ngiye namubonye kuri televiziyo ari gutanga speech oka kuri wanje bwa Hari umunyeshuri twigana nari nifite ikaramu ubwo araza ahita nkubuturusha yinkikuza turarwana turwanye chef de classe baje yirukanka ati ikaramu ni yande ntini yange ati kumbi ikaramu ya yarwaniraga ntabwo yariye ahita yinagaje ati yariye yanahaze maze avuze ngo yariye yanahaze mama ati nahita ajya kurya amavuvu nta kindi gisigaye avuze ngo nta kindi gisigaye ntini gute igikoma cyose mwakimaranye nari nanwe peki frate ariko kirahari ubwo mpitangiye ariko nsanga nta sukari irimo maze nsanze ntayirimo mitamabwe ati ntayirimo baraza koko basanga ntayirimo bahita bamagara abaturanyi bati ntanga mwatuboneye ko ntayiri mu kiraro batubwo yagiye maze bavuze ngo yagiye batubwo yagiye he ntariko rero petit frère yagiye kuvoma bati muhamagare maze muhamagaye ubwo yanga gucamo yanze gucamo barayisunika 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 ibiciyemo ikiyemo ubwo ahita yifata maze yifashire kuri migeri ibiri mu kubita mu gatuzo Papa tarega nubundiranga nta muntu ujufa kwikinisha. Bati nta muntu ujufa kwikinisha. Bati niyo Kristiana kinishira godio ndabizi. Ubwo mpita mvaho ngaho nditahira. Maze mu gutamura n'umukobwa dukunda na yambaye akajipo. Ijipo ngufi cyane. Ubwo ibivuye mu igwa hasi. Iguye mpita njya kwanura imyenda nguteye nyagiye. Maze ubwo mageze nsanga yayi nyagiye nyagiye apera nyagiye rosipari ibitego bitanu. Ubwo mpfa kuyambara. Mvuye kuyambara umukobwa ati reka reka iyo nyagwe ya pridanse ni wanjye hejuru yambaye yivanemo sibwo nyivanyemo nyivanyemo abafana bose bariyamira bati ye batumenye za muntu wuvanamo penalty umusifuza ati n'umuri bari bayiteye ntasifuye nongera yitera ubwo ngiye kongera kuyitera mu cyacu ati oya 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 iyo myembe muyiteye kuri rizuba ni yazakura ene dakurase ni gakuri iyo nyana ko mbizi neza yakura nta cyabitera ngo idakura Okay guys, ni zere ko video mwa enjoying. Hari abantu basigaye bagira umurengwe ugasanga bari kubona amafaranga batakayatakaguza. Please, abantu babona amafaranga batayatakaguza nge ndibuka nyiri umwana inzira yigeze gutera mu rugo kurya no kumamini ntwa hagaraga umuntu. Avuga ati mamini ntwa warure make utaza kuyamara. Urumva? Bemwe bavuga ngo ko byo kurya. Ngo byo kuvuga ngo umugabo ngo arasigira ngo abana nitwegwe papa twamusigiraga. Nitwe twafataga tukamusigira. Tukavuga ngo ibyo kurya byabaye bicyane ko turasigira umubyeyi wako cyangwa dusigira. None mwitiga mufata amafaranga mukayatagaguza mukayatagaguza. Ibihe bizababwira. Hari abantu bari kuvuga ngo impamvu ngo Senegal yatsinzwe. Impamvu Hari abantu bari kuvuga ngo impamvu ngo Ghana yatsinzwe. Ghana yatsinzwe kubera ko Ghana yagiye ifata abakinnyi bayo bamwe bakajya gukinira za Senegal. Njye muri Senegal nabonye umukinnyi kuri jezi yanditseho ngo Ghana. Ari gukinira Senegal urafata abakinnyi bawe bakajya gukinira Senegal we ngo uzatsina murebe ayo mazina yose ngo ni Idrissi Gana Gueye kuri yose yaranditseho ngo Gana ngibaza umuntu yavuye muri Gana aza gukina hano gute icyo nicyo kintu cyatumye Senegal igira gute itsinda Gana bakayitsinda ese cha ubwiyo panel bakuguriye biragukwiye ubwo zayikuriramo Wanyinu za inanuchiramu. Harababia iwaguriri abana iminyenda ukibaza. Nivu mwana za ikuri ramu. Nivu mwana zide kuzangana n'umusozi ugasanga umubyeyi akuguriri igipantaro kigukubije size yawe kigukubije mu gatanu. Njye ndabyibuka nyiga primaire. Nyiga primaire nari mfite igikabutura. Nari mfite igikabutura by'ibikobo yibambikaga abana. Barakikwandikaga mu kikaza mu byabagabo barashona. Noneho icyanje Naracyambaraga cyari kintu bikitwa elastique ngirango elastique murabizi cyari gifite diameter nk'iya metere 2 ikiguru kimwe n'ikindi kiguru gifite nka diameter nk'iya metere 2 none wigeze kuba amarusha ngo kwiruka njye wundi amanota nagiraga menshi nayo kwirukanka ntabwo nakubeshye sinabagira vuga ngo mu mibare cyangwa ngo iki mu kwirukanka twabuhaga n'intara kuba inkoko amanota yo kuba inkoko njye niyo niboneraga sasa abaye amarusha ngo kwiruka nirukanka ndirukanka ndirukanka noneho mu kwirukanka kwanje
yarastika yaracitse kubera diametre y'igikabutura. Igikabutura cyaraguye sinabimenya. Wari kugira ngo igikabutura kigwe kitagukozeho. Cyaraguye sinabimenya, nabimenye muri turi gukora rutura ariko numvishe kasamusoni kanje gatangiye gakonje. Wari ubyumva? Kasamusoni kanje karakonje ndimo nirukaga karakonje. Eh, mita nibuka ko nari nambaye ikabutura. Ndi ngende imbere ndayitora. Mukumara kuyitora umukobwa abaciye wari uri nyuma yanje. Twirukanaga n'abakobwa. Kugira ngo muhite suko namukubise takera akagwa hasi njye nkakomeza nkiruka byari bisekeje buri twakure mu buzima bubi n'umugire ngo nani nambaraga ishati ishati twagiye buri primaire nambaraga ishati isha uri gutyo yigonda gutyo ndabyibuka buri primaire nambaraga ishati ishati yari iriho ico ndo barayivunaga gutyo kavunika baga bayivunika kavunika yarabaye nk'igiti urumva ntuza n'abantu bose babaga bafite umwanda primaire koga murabizi byari ikibazo none twe barazaga bakatukubisha imbagara kugatuza imbagara nizo badukubishaga umuntu yarazaga gakuba hano gutya yabona himbyire byire ukabugiye mu mubare ubwo bagomba gukubitwa inkone eshanu eh ndasuhuza abantu bose muri primaire bandikiraga abakobwa ariko twa dufite ubujiji ujiko wandikiraga umukobwa kubera kumukinyira urupapuro karusiga munsi yibuye iyo yabaga atarukuyeho imvura yararunyagiraga kandi ufite ubushobozi bwo kugenda ukamubwira ngo fata urupapuro rwawe ariko nta muntu n'umwe wabibashaga none ndi umukobwa twakundanaga yagiraga ubwoba nta n'ubwo bashaga kuba wamwegera urumva tekereza umukobwa urupapuro nari umuhaga yajyaga kurusomera muri toilette n'ahandi hantu namwe yajyaga kurusomera wakundanaga n'umukobwa imyaka ibiri mutari mwavugana mwandikirana gusa nta n'umuntu urasuhuza undi live no ku ntebe mutana kwicarana hari kindi nari nibagiwe nakuze twiga primaire ibyifuzo byacu abahungu twese kwari ugufata ku rutugu rw'umukobwa cyangwa kumukora kutuntuza kwatiri navuze iyo niyo yari intego y'umuhungu wigaga primaire kumukora kutuntuza navuze twa hano cyangwa gukora ku rutugu iyo niyo yari intego tuzi abantu bose rero twiganye primaire ikindi umuntu witwa Corodina na Nikuze twakinanye iby'abana ingeso mbi mwanyigishije ndabamenyesha ko zikinkurikirana na n'ubu ngubu buriya ntukavuge ngo mfite umugore mwiza ngo washatse umugore mwiza ngo ufite akazi keza nk'ubu nkanjye umugore wanjye ni umuganga nkanjye ariko ejo buri navuye kugura ipantaro nsanga ntinkwiye cyangwa igipantaro n'ikindi ntabwo kinkwiye mpita mvuga ni nararigushije abo umugore wanjye ari umuzungu zayi umba nyimuha akajya kuyizunguza so ntabwo wavuga ngo ufite umugore mwiza ngo ukore ibintu byiza uzarwara wifuze ko umugore wawe yaba umuganga uzagura igipano kitagukwiye wifuze ko umugore wawe yaba umuzungu zayi akajya kukizunguza uzagira mu rubanza wifuze ko umugore wawe yaba iki yaba umunyamategeko umugore mwiza n'ukunze n'ukavuga ngo afite ibyo akora abana babazaba baswa wifuze ko umugore wawe yaba umwarimu akabigisha